Muraho neza kandi murakomeye. Iyo mukomeje gukurikira YouTube channel yanjye, iyi kadasiteri mbazaniye ni kadasiteri igurishwa, kadasiteri i Kanombe. Kadasiteri iri impande ya kaburimbo muri metero 20 zonyine uvuye kuri kaburimbo muri karitsiye. Impande y'iyi kaburimbo iva Kabeza igenda igakomeza kuri Air Force. Iyi nzu nayo iri hafi na Air Force cyane. Iyi nzu nini nziza ifite ibyumba 4 dushe na tuwarete 3, ifite salo nini na sala manje murabibona, ikagira na kuizine moderne. Tugiye kwitembera hanyuma ubashe kurebamo indani hose murebe uko imeze, dore ko ni inzu nziza yubakishije amatafari ahiye. Turiyo itembera mu byumba hose tuharebe, icyo usabwa ni ukureba video kugeza irangiye, kuko ntaho turi bugere ngo tuze kugaruka inyuma. Ibyo tureba byose ni bishya, hanyuma tugere no ku manegisi inyuma mu gikari nayo mubashe kuyabona. Urabona ko ahangaha ni ku izine, kitarajyamo n'utubati, ariko ku mafaranga ndi bubabwire ibyo byose biraba birimo. Urabona ko ama gisesware niyo asigaye kugira bayafungemo ya ku izine, ndetse na gisesware zo muri tuwarete, ariko inzu turayiguha byose birimo. Ejo dushobora no kuyisura ugasanga byose babishyizemo, kuko inzu yo kuyikora biracyakomeje. Iyi nzu irahendutse ugereranyije n'ahantu iri, kuko iri ahantu heza kandi hatari ahantu hatahura n'ibiza na bike, kandi impande ya kaburimbo neza, bivuze gushatse wanakoraga agapavoma kavuye kuri kambo cy'abashyiramo amapave muri metero 20 ukagera ku nzu yawe, nawe ukaba utuye kuri kaburimbo. Dore ko abaturanyi bose impande hagera kaburimbo, bivuze ngo n'abaturanyi muturanye ni abantu biyubashye. Iyi nzu rero iri gushaka miliyoni 90, ariko biri negosiable. Urumva ko kuri kaburimbo i Kanombe mu Busanza hafi na Air Force, hafi n'iyi kaburimbo iva Kabeza muri metero zitarenga 150 uvuye kuri kaburimbo iva Kabeza, ahiri ikaba ari impande ya kaburimbo muri karitsiye. Urumva ko ni ibintu byiza cyane, ni inzu y'imari yo kugura. Yisure rero nutayishima tukwereka n'izindi, dore ko dufite inzu nyinshi cyane zitandukanye, ntabwo duforosa umuntu gushima, wowe urareba ukihitiramo. Ni karibu rero, komeza urebe video paka irangiye. Amafaranga nanga miliyoni 90 negosiable. Nkusaba gukora subscribe, ugakanda ku nzogera, ugakanda kuri personalized. Nugusaba ntabwo ari ugutegeka, nubikora udutera inkunga. Dore ko iyi channel yacu ni channel twamamarizaho amazu ndetse n'ibibanza bigurishwa, icyo gihe nawe bigufasha kuba video zose dusizeho ubasha kuyibona mu ba mbere, ndetse ukaba wanasharinga bamwe mu nshuti zawe baba bakeneye kuyigurira mu gihe haba hari ukeneye kugura, cyangwa se ni time wazakenera kugira icyo ugura cyangwa ugurisha, tukazakorana n'ubundi. Dore ko niko kazi ka buri munsi dukora. Turabakunda rero bakiriya bacu, murab'agaciro, tutabafite ntacyo twaba turi cyo natwe uyu munsi. Niyo mpamvu tubashimira ku bufatanye bwiza mukomeza kutwereka. Muhawe ikaze gusura bene mama za yose yo ku manywa, dore ko akazi kacu gakorwa ku manywa. Ni karibu, muhawe ikaze.